Igisambo aho turi bugikure. Biriya ni ibiki mbonye? Biriya ni ibiki mbonye? Biriya ni ibiki ndi kubona? Nizo se? Kigisambo byashobotse. Nibyo, nizo se? Ziko koko zimeze nk'izo muganga yatubwiye. Nizo. None se Nizo. Bano bantu se badusanze hano? None se basore, Nizo. uyu ni umudamu wawe? Uyu se muntu ni uwanyu? Bageze dusanga yumanye n'igiti. Madamu, ubonye inama zawe? Nizo. Reba neza niba arizo. Mugeze hano musanga Twisanga bimanye n'igiti. N'izi ntama, ubwo tuhageze tureba, tuvuga tuti turebe umuntu wumanye n'igiti. Nibwo duhagaze aha ngaha. Ibi rero ngo ni muganga ubimukoreye, yari yibye intama z'abandi. N'igisambo. Yari yibye intama z'abandi. Muganga rero yabimbwiye ngo ngira ngo ari kwikinira, ariko ndabona bya bintu bikora. Arazamutse, arazutse. Hey, ufate, ugifate, ugifate. Mwiriwe, mwiriwe. Bimeze bite? None se uretse manze mbabazeho gatoya. None se ko mbona urimo urarira muri iki gitondo, wabaye iki? Byagenze gute? Intama zanjye bazibye. Byari Bazijyanye nko mu ma saa 5. Zari intama zingahe se? Ubu sinakubwira ngo zari intama ingahe, ko hari ifite n'ifite amezi. Bazijanye. None nta se kuntu nakubwira, none se zari nyinshi. Uretse gatoya, none se bazitwaye nka ryari ugereranyije? Nko mu ma saa 5. Mu ma saa 5? Ingo. Nibwo batwaye intama zawe? Eh. Ko numva bitoroshye. Bazijanye. None se hano ubusanzwe basanzwe biba cyangwa ni Bariba, ibintu byabaye bariba, nyine bariba. bitunguranye? Ndabona hano ari no mu biraro, bisa nkaho nyine no se hano niho wari wazishyize uziragiye? Byagenze gute? Nari nziritse hano, none nsanze bazijanye. None se kute nonaha koko wahebye hose hose, washakishije Hose urazibura? nahebye, None se uyu hose musore we ko nahebye. mbona asa nk'uri kugumuriza, n'iki cyawe? Umubyeyi nsanze nawe ari kwikubita no hasi ngo intama bazijyanye rwose. Ndagira ngo rwose mudufashe rwose, ni ukuri kose intama None se bazijyanye. None ko numva bitoroshye, ubwo ubu ngubu uri kumva wakuyeho tayari, ubwo byarangiye? Nakuyo bazijanye. None se ahangaha ubusanzwe niwe wenyine wari uragiye ahangaha? Ni njyewe wari uharagiye. Wari uragiyemo ariko intama, kuko n'abandi ndabona harimo n'inka. barazirikaga. None se ubusanzwe iwawe ni hehe? Iwawe ni Iwanjye hehe? niho hariya gipangu uri Bivuze ko wari wazikuye hariya ukazizana hano uje kuragira. Ingo. Aha birumvikana. Ubwo none se kuki wowe wasize intama hano mu kibara kwera, ahantu hameze gutya, ubizi neza ko nta mushumba wazo, bite? Nta nzi ko bazijana. None se uyu musore we basi yagufasha gushakisha? Mubyeyi rwose, Hmm? wenda mubyeyi hari umuganga nzi. None se hano hose muri ibi Mubyeyi. bisate byose mwashakishije muraheba? Nahebye, nahebye. Hari umuganga nzi, wareka tukamuhamagara akagufasha. Uvuze ngo? Hari umuganga nzi. Hari umuganga uzi? Umuganga nzi Wa gakondo se? Wa gakondo. Abatari barasaba abatekamitwe. Ntabwo ari umutekamutwe, hari n'undi muntu wigize gufasha. Wabungiriye impuhwe, wabungiriye Rwose impuhwe, ni mbonye ukuri. nawe. Ubuse uri sure ko uwo muganga umwizeye? Ntabwo abere b'abatekamutwe bari abatekamutwe bari hirya no hino. Rwose ndamwizeye. Uramwizeye? Ndamwizeye wo kagira Oya. Imana. Reka turebe. Ndamwizeye, Reka ngize turebe. na nimero ze. Zana mwivugishirize, naramubwire ko mubwire ko rwose, mubwire ko nibikunda ko nanjye nazamurangira abantu niba batari Uwo ni b'abatekamitwe. muganga arabishoboye. None se wa mubyeyi we, Karame. izi nama nizibura ubwo urabigenza gute? Oya, ntago zabura nimba mugiye kumfasha. None se ubusanzwe mu rugo aba ndabona yadufashe. Kanamve muraho neza kankirira and speak. Allo? Mungire Halo. vuba ndebe nimba ndabona inama. Barihangane baguhamagare. Hello? Muganga wa mubyeyi we kabaguhamagare, muganga Allo? agufashe. Humura, aragufasha, humura, ntugire ikibazo. Allo? Aragufasha, aragufasha. Kubona byanze, kanze twongere tumuhamagare, ndabona network amanza zanze. guha, reka nze Reka nze tumuhamagare tumubaze, wasanga atari bari aba batekamitwe, akaba ari umuganga muzima. Ni muzima, ni muganga mwiza. Uramwize wese, niki yagukoreye? Nanjye yigize kumfasha, hari umuturanyi naho bigize kwiba akanyana, bamajije kukamwiba rwose yahise ahamagara. Nahise Birakora? mpamagara, byarakoze. Aro. Bahise bakaza. Reka twumve. Muraho neza muganga? Muraho neza mwana wanjye, muraho. Turaho, ni umunyamakuru wo kuri Razo TV Show. Yego. Nari ndimo ndatembera ngiye gufata ikiganiro ahantu. Yego, mwana Mpura wanjye. n'umubyeyi uri kuvuga ngo bamwibye, nsanga n'umusore uri kuvuga ngo hari umuganga azi. Bibaye ngombwa rero ko tuguhamagara kugira ngo turebe niba ari cyo wadufasha rwose. Humura, humura. Yego, mwana wanjye, ngiye kubafasha. Ni muganga. Mushaka amafaranga 150,000 akoresha telefone. None se muga, ko bamwibye intama ebyiri koko, urumva koko ayo mafaranga yavamo? Urumva atari menshi? Ara. Wi. Ayo mafaranga nta kibazo. kibazo, ndashaka 57,300 n'amafaranga 350, mwana wanjye. Naho ubundi ayo mafaranga yo rwose iyo bisa ngo ni 150,000 yari kuba ari menshi. Bamwibye intama ebyiri rwose, ni ukuri umushyiremo imiyaga rwose. Yego, nashaka ayo mafaranga mbafashe. Urayabona 57,000 bingahe? Ndayabona. Ari kuvuga ngo arayabona. Yego, noneho rero Hari ifite n'ifite. Ngiye gufata umusore, ndebe ahantu twamubona. Wazibye ni umusore? Umuti wacu wari wavuguse, duhita tubona umusore wibye intama ebyiri z'umweru wakana we. Nibyo ra? Nibyo. Wa muganga, wa muganga, ko numva akaze muganga, no si ibyo bintu bimenye gute? Muganga ni muganga w'umurara gusa. Ihembe ryanjye rirakora sha, ihembe ryanjye rirakora, mwana wanjye. Ubwo se uhise umenya n'ibyo bibye? Nanjye ndatunguwe rwose. None se muga? Izo mbaraga Muga? twahawe sha. Muga, Yego. natwe rero nanjye ndi hano kugira ngo nkore ubuvugizi, kugira ngo nanjye mpamye ibyo ukora. Urumva nanjye ni nkaho mbaguye gitumo kugira ngo nyine mbihamye rwose, menye ibintu ukora. Nimbona rwose bikora nzagushishikariza n'abandi kandi bazaza, kandi rwose ndabizi neza ko nimbona rwose ibintu byawe bikora neza, abantu buzababona ku bwinshi. Nanjye ndagira ngo mbyibonere n'amaso yanjye, kuko ubwo buriya navuga ko ari nk'amahirwe ngize. Nari ngiye gufata ikindi kiganiro, ariko reka mbanze mfate iki ngiki. Ubundi se sha wa mwana we, kongera ibikazi nkajya ajya agashakamo abanyamakuru, ndi nawe umuzanye wakana we. Oya, nari mbonye uyu nkumera ari kurira, mbona nyine arababaye, ndavuga ni rero nanjye ngomba kuba nakora ubuvugizi bitewe cyangwa se wenda namubona nyamwe n'umusore. Ngewe urabizi akazi k'abanyamakuru nyine ni ugufata inkuru aho tuyisanze. Humura, muganga aragufasha. Nta kibazo, ntabwo dukorera mu mwihisho, dufite n'ibyangombwa wa mwana we rero. Ni muganga. Ngaho nimugende, ngiye kubarangira ahantu muri mumukure. Duce he? Hano turi ahantu hari inzira ebyiri, hari inzira. Muraca mu mayira abiri y'ikinyarwanda, mwerekeza ahantu hari agashyamba, urumva wa hari mwana we? agashyamba. Muramusanga ahantu ku giti yafatiyeho, ari kumwe n'iyo ntama, n'izo ntama, akayatama gatoya hamwe n'igitama kinini. Nizo muganga. Ubwo duce muri iyi nzira. Nizo. Turangire neza aho tugiye guca. Turabona hari inzira ebyiri, iyo nzira tugiye gucamo. Mugiye guca ku nzira iriho amabuye, urumva akana we? Ndahumva hari amabuye. Arunze, amabuye arunze. Yego. Mukomeze imbere gatoya, murahasanga agashyamba k'inturusu. Hari n'akantu k'akayaga k'akagezi kameze nk'icyuzi cy'amafi. Aho Ubwo niho sawa uri kuturangira. Ari uko munsabye uburenganzira. Yego, urumva mubyeyi, uyu muntu wakwibye arahava ari uko utanze uburenganzira. Reka tugendere aho muganga turangiye, ndumva turaca hano, duce hano. Nakomeje kubakurikira rwose, mvugane kabisa. Reka turebe iki gisambo aho turi bugikure. Biriya ni ibiki mbonye? Biriya ni ibiki mbonye? Biriya ni ibiki ndi kubona? Nizo se iki gisambo byashobotse nibyo, nizo se? Ziko koko zimeze nk'izo muganga yatubwiye, nizo. None se Nizo. Bano bantu se badusanze hano, none se basore? Nizo. Uyu ni umudamu wawe? Uyu se muntu ni uwanyu? Usanze yimanye Ageze n'igiti. dusanga yumanye n'igiti. Madamu, mbonye inama zawe. Nizo. Aba neza niba arizo mugeze hano musanga. Usanga yimanye n'igiti. N'izi ntama. Ubwo tuhageze tureba, tuvuga tuti turebe umuntu wumanye n'igiti. Niko duhagaze aha ngaha. Ibi rero ngo ni muganga ubimukoreye, yari yibye intama z'abandi. N'igisambo. Yari yibye intama z'abandi. Muganga yari yabimbwiye ngo ngira ngo ari kwikina, ariko ndabona bya bintu bikora. Ntabwo ari ncika. Uyu muganga kaduhamagare. Ko muganga Kaduhamagare muganga, tumubwire ko igisambo gifashwe kabisa, ak'ibisambo karashobotse. Ubwo se ari kumva ko muganga yaravuze ko turi bumusange yumiye ku giti? Urabona atari paralysé, ntabwo yakumva. Muganga we kabisa ndabona ari sérieux cyane. Nese madamu, izi nama zawe wari uzihe? Byabuze gato rero iyo atabuye umusore. Aravura. Hari ibiziriko byari birimo. Enda ngamuvugishe, mubwire ko inama zawe zibonye. Vugisha muganga, umubwire ko za ntama wazibonye. Mwiriwe. Ibintu ntabwo byoroshye, k'ibisambo karashobotse. Yewe, za nama nari nabuze nazibonye, murakoze. Ibintu birakaze. Nuko mwana wanjye, nuko uzaza ku gicumbi, uze gushungura ababyeyi, mwana wanjye. Ni ukuri pe, birakwiriye. Kino gisambo tukimaze iki se? Muganga se so wavuze ko aratanga uburenganzira karera tuzakoza. Kari kanjye mukakirireho, hanyuma ngasoma umwana wanjye. Yego, ni ukuri. None se muga, none uyu muntu dusanze yumiye ku giti turamurekera hano gutyo gusa cyura intama ze, cyangwa wenda urashyiramo imiyaga, cyangwa wenda uyu nguyu niwe uri bwishyire aya mafaranga? Hafi yaho ngaho hari akagezi gahari mwana we. Hariho umugezi. Ndi kuwubona. Bafate kuri uwo mugezi, bafate ikibabi cyegereye uwo mugezi bagishyire mu biganza, hanyuma bayamukozeho. Bayamukozeho. Genda ubikore ufate ikibabi ngo cyegere hamwe n'umugezi ntitumusiga hano yumiye kuri iki giti atazanahapfira. Dore ntabwo biba byoroshye. No se muga, ubundi izi mbaraga uzikura hehe? Muga, izi mbaraga uzikura hehe? Izo mbaraga mwana wanjye nazinazwe n'abakurambere banjye. Mwana we ntabwo ngomba kukubwira aho muri imbaraga hose, kuko imbaraga ni izanjye narazwe n'abakurambere banjye mwana wanjye. Yego. Dufite imbaraga nubwo waba uri mu mahanga, nubwo waba uri hose. Birashoboka cyane ko umuntu yaba ari muri Amerika ukamuvura. Nubwo waba uri kumera y'isi twakora. Gusa mbonye ko ibintu byawe bikora. Izi nimero zawe ni 07, nimero za muganga ni 079 399 21 38. Sizo nimero zawe. Arazamutse, arazutse. Ufate, ugifate. Muga, cya gisambo kirirutse. Muga, tubonye byinshi. Twebwe icyo turi bukore ni uguhereza abakunzi ba Razo TV Show ndetse nabo bagukerera ubufasha bakazaguhamagara kuri izi nimero. Nongere nzisubiremo, katwongere dusubiremo nimero za muganga 079 399 21 38 ni nimero za muganga. Nawe umukeneye wamuhamagara kuko maze kubona byinshi akora, ndetse namwe murabyiboneye, ndetse nabo bose nabahamya. Reka manze mbaze uyu nguyu twahoranye kare, ndetse ndaje mbaze na nyiri nama ho gatoya uko bimeze. Bose akira telefone yawe. Ibi bintu wowe wari usanzwe ubizi? Iyo muganga yadukoreye ibintu byinshi byiza. Ni umuganga mwiza rwose w'ingirakamaro. Rwose aradufasha buri munsi. Nuriya mubyeyi rwose ni ukuri pe, yihangane. Ariko nshaka kugira ngo muganga wenda nimba wenda hari ukundi kuntu byagenda rwose akazagira aduha n'imiti wenda yo gushira mu rugo kugira batazajya baraza kutwiba rwose. Ndabona ariko bimeze. Reka mbaze ni umudamu ho gatoya. Wowe ubibonye gute bino bintu muganga akoze? Uyu muganga arakoze arakarama. Shimira n'umusore nawe, dore niwe utumye kabisa mugangaza. Umukobwa wanje yarigiye. Izi mpano ni umukobwa yaziguhaye izi nama. Shani na nziza rero, ndabona iyi ngiyi ifite n'amezi nk'uko wakomezaga ubivuga. Ya reka rero mbasezere, natwe turagakoze. Nangize ngo igihe no kunyica. Reka nizere ko neza ko ubu none wishimye ko ibindi byose aramoro. Nawe rero nubona umuntu hari ikibaye uzamurangire muganga. Uwo musore umubwira agoreze nimero za muganga. Mwakoze cyane.